dufite mu giturage cyacu, aho dutuye cyangwa se muri karitsiye zacu, ubona abantu bahora bashinjanya amarozi, abandi bakekana amarozi, yewe abandi ubona harimo amakimbirane, no mu miryango ubona harimo amakimbirane. Ikibazo dufite ni iki ngiki. Reka aya masomo uyu munsi adufashe kumva neza indwara abantu barwaye. Twana twanjye mukundane, niko handitse, twana twanjye mukundane. Iyo uvuze ngo twana twanjye mukundane, ni baruwa ya mbere ya Yohani umutwe wa gatatu umurongo wa 11 kugera kwa 12. Ntekereza ko iri jambo cyane ribwira abakristo ko uvugwa hano bana banjye mukundane, abavugwa hano mbere na mbere n'abakristo, kuko ni umurage Yohani ashaka kwibutsa, wa murage twahawe na Yesu Kristo. Noneho wenda bigatuma twongera kwireba nk'abakristo. Ese iri jambo Yesu ubwe yadusigiye n'iri jambo intumwa zakomeje kutwibutsa bipfira he mu bukristo bwacu? Harimo icyo kintu cyo kumva Yohana bifite ku mutima yinginga ati twana twanjye nimubane mu rukundo, nimukundane. Ndetse arakomeza akavuga ngo nimurebe ikibazo Kayini yagize. Kayini yica murumuna we Abeli, murebe icyo kibazo. Ntimukabe nka Kayini. Maze akongera hasi ku murongo wa 9 ngo ntimugakundane mu magambo. Ibi ni ibintu wabona mu buzima bwacu nk'abakristo. Ntabwo uyu munsi ngisho ndashaka kuyivugira abakristo gusa, kuko iki kibazo ukibona muri sosiyete, mu miryango, mu baturanyi, ubona harimo ikibazo cy'urwango. Nangiye kuvuga ngo karande udashobora kumenya ngo gituruka hehe. Ariko ijambo ry'Imana riradufasha gusa naho tujya kure, kuko hano bavuze ngo muramenye, mwirinde kuba nka Kayini. Iyo wiga psikoloji, uretse na psikoloji n'ababyeyi barabibona, hari icyo twita complexe de Caen. Na hano ndabivuga kuko na biriya bisubiyemo. Urebye Kayini icyo bita complexe de Caen, ni uko kumva rimwe na rimwe utishimiye. Kayini nyine yishe, amfite bifatiye kuri Bibiliya, Niba Kayini yarishe murumuna we, nta n'ikintu kigaragara mu by'ukuri amujijije, ntacyo. Kuko bagiye gutura we ntiyashimwa, ni icyo cyonyine cyatumye yica murumuna we, kuko atashimwe. Ubona muri sosiyete, ubona mu bukristo bwacu, ikizakubwira ko umuntu atacengewe n'ubukristo biri ku rurimi gusa, ni uko kutishimira icyiza cya mugenzi we. Burya umuntu utaratera iyo ntambwe ngo yishime kuko mugenzi we yaronse, yagize amahirwe, uzamenye ko uriya muntu akiri kure mu bijyanye n'ubukristo. Kandi urabibona cyane, icyo twita amashyari mu giturage, se utekereza ko arahandi gituruka? Rwose ushobora guturana n'umuntu, ushobora kubana n'umuntu ntumenye icyo akwangira bibaho. Uyu muntu ko duturuka mu gace kamwe, ndetse wenda ko tunavukana, yewe ko tusengera hamwe, ko dukora hamwe, bipfiraye. Nta kindi, ni complex. Kuvuga rero ni ikibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu Yohana avuga ngo ntimukabe nka Kayini, arangiza kuvuga iby'urukundo, mubane mu rukundo, agahita avuga ngo ntimukabe nka Kayini, kuko nicyo kigereranyo kizakwereka ko umuntu yabaye umukristo. Hari igihe ubona abantu nyine bashyushye cyane, bari kubyina, reka sinakubwira, bari kuvuga ngo njyewe nagiye mu mazi menshi, abandi bari kuvuga ngo ni iki byose. No, biriya byose ni zero. Niba utaratangira gushimishwa n'uko mugenzi wawe ateye intambwe, uracyari nta n'ubukristo urageraho. Nicyo uyu munsi twigaho. Rero dukomeje hirya gato, ibyo bikagaragazwa n'uko muri sosiyete
mu buzima usanga abantu uko babayeho babeshwaho no kureba abandi kandi burya ntabwo ari bwo buryo bwiza bwo kubaho la comparaison si les autres iburi gihe ubaho wireba wigereranya n'abandi uzabona ko ukiri inyuma cyangwa se wenda ubishime hejuru ko kubaruta kandi kubaruta bivuga iyo watangiye kubishima hejuru nyine watangiye kubasuzugura niba hari indwara ikomeye uretse nuko kumva muri utishimye ikindi uko guhora abantu bigereranya n'abandi uriya we yarahiriwe ndetse buriya we afite namahirwe ndetse buri gihe usanga societe ukwibaye uko abantu babayeho duhora twigereranya n'abandi warose n'ikindi buriya ntarubwo ari twe gusa n'abandi batureba mu bandi dore uriya nturi kureba uriya mukobwa runaka yarashatse uzashaka n'uwa runaka ntarubwo ikibazo ari wowe uwa runaka yarashatse uzashaka ryari c'est la comparaison kwigereranya buri gihe nturi kureba abandi babonye akazi abandi baguze amatelefoni abandi bageze abandi noneho ikintu abakristo bagomba kwiga kwibana wowe ubwawe abandi ni abandi nawe uri wowe uzi ko hari igihe ubona ko abandi imana yabaha abandi imana zarabahaye ajya niyo ndirimbo turayigira abandi imana zarabahaye njyewe yaranyimye tugarutse kuri Kayini ni icyo yazize abandi imana zarabahaye njyewe yaranyimye ibanga iyo ugiye ku buzima bwawe usanga imana yaraguhaye bitangira gupfa iyo utangiye kureba abandi kuko buri kintu tutazi buri wese agira umusaraba we buri uriya nawe akubwiye uko ariho wasanga afite umusaraba we menya uwawe umugabo witwa Sokrate abiga za filozofi yavuze ati ko ntitwa twamema manza wimenye ubwawe abandi uri kubashaka hiki imenye ubwawe n'imana yawe wige gufasha abandi nkuko Yesu yabidusabye uzawamenye kuba uzamenye kuba urya niyo mpamvu nk'aba twita aba filozofi rimwe na rimwe baducallenginga nukagera akiga kubaho we ubwe rimwe rimwe tukabona nk'abantu bari muri sosiyete basa n'abatakaye hari umugabo umwe baserurizaga yayoboye ikigo baramusereza ngo ukayobora ikigo nka kiriya ugakomeza kuba umukene mbo uyandi magambo abandi bazi ko kuyobora ari ukwiba we ntabwo ariko abibo ntabwo ariko abibona niwe mukristo niwe mukristo ntabwo ariko abibona ubwo rero mu ivanjiri niho Yesu yatwibutsaga ashima Natanayeli kuko Natanayeli aravuga ngo dore umunyayisiraheli kuri niho yavuze dore umuntu w'ukuri kuko atifitemo uburyarya n'amacabiranya buriya mutekereze ko Kayini kugira ngo yubikire murumuna we amaze kumva amaze gushimwa batangiye kubana ashaka okazio ashaka igihe azamwicira kandi bakabana ariko muri we ashaka kumwica amujije iki kuko ngo Imana imukunda Imana yamukunze kugeza igihe abigereyeho uburyarya abantu babayemo bwica ubukristo bwacu bwica kuba duturanye bwica sosiyete yacu bwica igihugu cyacu uburyarya abantu babayemo bakabana ariko atamwifuriza umugisha burya ahora acenga ni gute iki kintu ni gute uyu muntu yazagira ikibi agahora kimwifuriza kandi mwibanga dufite byinshi byo gusabira bavandimwe ariko ku munsi nk'uyu muri bihe bya Noheli aho twongera kwibuka urukundo Imana yadukunze kandi ikabije kugira ngo irudusange natwe twige gukundana nk'uko ijambo ry'Imana ryabe twibukije dufite task nini yo kugira ngo twige gukundisha abandi urukundo nyarukundo dapolo twige gukunda nyagukunda tubone kubibwira n'abandi kuko sosiyete y'iki gihe ikeneye kwiga urukundo bavuga urukundo cyane urugiye kure wasanga abantu benshi bamenye Yesu bamenye ubukristo niyo mpamvu n'umuntu ubonetse wese asigaye ashinga idini
akavuga ngo agiye kwigisha ijambo ry'Imana kuko yumva bizi. Niyo mpamvu abantu benshi bu baravuga ujya kubona kubona n'umupagani yahimbye indirimbo ya Yesu, yahimbye indirimbo ivuga urukundo rwa Yesu, ariko abantu ntibararumenya mu by'ukuri. Ntabwo abantu baramenya urukundo rwa Yesu, barwirukira ariko ntibararumenya. Turacyafite rero umukoro wo kwigisha urukundo rwa Yesu. Ntabwo abantu bazumva ukuntu n'ubu uzajya kubireba ravuga ati ariko usiko buriya bariya bihaye Imana bigwa bitanga bigisha abandi bagira gute, ariko usiko badahembwa. Ntabwo bashobora kubyemera, mwarimu bizi, ntabwo bashobora kubyemera. Bahita bavuga ngo buriya ngo barabeshya bagira bate, kuko isi ntabwo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo reba impamvu isi ibanga, niyo ngiyo. Ntabwo bashobora kubyumva urwo rukundo rwa Yesu, nubwo baruvuga ariko ntibarwemera, ntibanaruzi. Nyagasani rero adufashe muri izo mbaraga no kwigisha twe dutangire ibindi Yesu azabyikorera, dushyira icyo cyifuzo imbere ibindi Yesu azabyikorera. Nyagasani Yesu nabane namwe.